wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers speakers zidunda accessories za phones janye na style zawe Gana the new species wabasanga kwa makuza iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspecies.com bakaba bakora na delivery cyangwa bahamagare kuri 0781 4143 ni the new species beyond expectations Inama y'umunsi nitwa Karen namureze ngenyine ndavuga umukobwa wanjye uko byagenze nkirangiza high school secondaire nakundanye n'umusore ubuzima tuburyohamo koko ariko aza kunjugunya hanze amaze kumenya ko ntwite inda y'umwana umwana nta numwe muri twe wari tayari kurera There was no help waiting for me. Nta bufasha nari mfite. Ababyeyi banjye babaga kure cyane ya state nari ntuyemo, ariko kandi nari umukobwa uri determined. Umukobwa uzi ubwenge kandi iteka uharanira kugera ku cyashaka. Umwana naramubyaye ndamurera. Byari bigoye, ariko nari umukobwa udatinya umurimo na gato. Nashakishije akazi kampa amafaranga. Kubura umukobwa ukiri muto, ufite umwana w'uruhinja byongeye urera wenyine. My friend, ni ikintu kitari cyoroshye, niyo mpamvu nta mwanya na muto nari mfitiye abagabo gusa. Mu gihe ntabitekerezaga, umusore witwa Paul yinjiye mu buzima bwanjye. Yari muto namurushaga imyaka. Ariko kuko nari nzi kwiyitaho ngakora siporo mu byo kurya nkitonda, byatumaga ngira uruhu rutoshye. Byari bigoye cyane ko wamenya ko uwo musore muruta. Umusore namukundanye buri kimwe cyose nari mfite ntacyo nsize inyuma kandi nawe nkabona nuko. Nyuma y'igihe kitari kinini ariko nanone kitari gito dukundana, twaje kwimaria turabana. Nari mfite umugabo mwiza. Mfite akazi keza, mfite byose, uretse umukobwa wanjye, niwe nabonaga agiye kuzantoraguza amashashi neza, yaramaze kunsaza. Arangije high school, secondaire, yanze gukomeza kaminuza. Joyce, umukobwa wanjye, akambwira ko azaba akomeza amashuri nyuma, ariko ngo ubicya akene yari akazi, ari amafaranga. Imyaka nayo ntiyahagaze, yakomeje kwiruka, ariko Joyce ntiyabasha kubona akazi. Buruko twaganiraga, mubaza icyo atekereza ku hazaza he. Iteka ikiganiro cyarangiraga umuriro watse mu rugo dutongana bikomeye. Umukobwa akambwira ko akiri muto, agifite igihe cyo gukora. Icyandakazaga kurusha ibindi, nuko umugabo wanjye nawe kenshi yabaga ari ku ruhande rwe. Ku ruhande rw'umukobwa wanjye amushyigikiye mu mafuti. Ariko nareba ngasanga Paul, umugabo wanjye nawe ari uko bose ari abanebwe. Nawe yagize ngo arakoze afungura mashine gato mu rugo nabwo akiri mu gitanda. Mu minota icumi akakubwira ko akazi akarangije. Hari ubwo nisangaga ibibazo byose bindi ku mutwe nk'aho ari njye shefu w'urugo. Ndibuka umunsi umwe umukobwa wanjye ataharira cyane ndamubaza nti what happened Joyce? Joyce? Habaye iki urarizwa n'iki? Umukobwa mbona ufite ubwoba bwinshi cyane ati mam I'm so sorry. Nati inshuti yanjye imodoka hari ahantu nifuzaga gutemberera. Ngira ibyago ndagonga irangirika bikomeye none yambwiye ngo yambwiye ko ngomba kuyikoresha. Naragenze ndabona koko mu byukuri ayo mafaranga ngana ntyo ntayo nari mfite gusa negereye boss wanjye ku kazi mubwira ko mfite ikibazo gikomeye kandi kihutirwa gisaba amafaranga menshi mubaza niba yandwanaho akampa avance sur salaire boss wanjye yari umugabo mwiza cyane kandi umfata nk'umukozi w'agaciro gakomeye imbere ye ariko uwo munsi yarampakaniye ikintu atari yarigeze nari mwakora mu buzima nibwo bwa mbere yarampakaniye ku kintu kijyanye n'amafaranga. Boss ati Karen, niba ari ikibazo kindi kitajyanye n'umukobwa wawe ndagufasha, ariko niba ari we ubariza handi kabisa I'm so sorry. Ndabizi ko umukobwa wawe akunaniye Karen, ariko ahanini mbona ari wowe ubigiramo uruhare. Umurera bajeye arakuze bihagije, mureke yige kwirwanaho. Boss ati kandi ntundakarire, ndi kuvuga ibyo mbona. Ntekereza ko ahubwo wowe ukeneye gufata akaruhuko gato ukajya ahantu ukarelaxa, ukaruhuka mu mutwe byibuze ukabuhunzeho gato ibibazo ufite. I'm sorry, mfite inama mu minota itanu. Koko boss arahaguruka nsigaho mu biro bye.
numvise ndakaye ariko mu mutima nari mbizi ko ibyo ambwiye ari ukuri. Ngeze mu rugo nabwiye umugabo wanjye ko nafashe umwanzuro wo kureka Joyce, umukobwa wanjye akiga kwikemurira ibibazo, ariko reaction ze zarantunguye cyane. Mugabo yarahindukiye arantonganya ati ubwo urarebye usanga ikikuraje inshinga ari amafaranga koko? Amafaranga gusa? Umwana haniho agukeneye none uramuretse ngo yirwarize? Ubwo se waba uri umubyeyi nyabaki? Pora mbwiye gutyo numvise nanjye koko binkozeho, numva hari nshobora kuba natekereje nabi. Nafashe imodoka njya kuri banka ako kanya, naduke twari turiho ntumaraho, ndaza mpereza umukobwa wanjye ngo amahoro ahinde. Nyuma y'iminsi nk'ibiri ibyo byose bibaye, natashye karugereranyije n'igihe najyaga ngerera mu rugo. Nkinguye urugi nsanga Paul, umugabo wanjye, na Joyce bafite utuntu bari kongorerana, barimo banywa icyayi. Umugabo ati Bevi, how was your day? You okay? Meze neza. Munsi wawe wari umeze ute? Sweetheart, ngufite inkuru nziza. Nabashije kubona igaraje rihendutse twakoreshamo ya modoka ya wa mwana Joyce yangije, ku buryo bayikora mu gihe gito kandi amafaranga atari menshi cyane nk'uko twatekerezaga. Mugabo arakomeza ati ikindi Joyce nawe namwishyuriye tike y'indege ngo ashaka ahantu abagiye aruhukeho gato, dore amaze iminsi arira, ntabwo yishimye. Agenda baruhutse byibuze agaruke muri modu. Ibyo nabibonyemo akantu ariko sinabitindaho, numvaga ndambiwe amakimbirane ya buri munsi wanjye. Koko mu gitondo bwakeye Joyce agenda, gusa numva ku rundi ruhande bya bintu si bibi, ngiye guhumekaho gato nibura. Mu mutima naratekereje nti okay, ubwo Joyce agiye wenda njye n'umugabo wanjye turaza kumara iminsi tumeze neza nta rusaku. Turaza kugira akantu kameze nka honeymoon gato twishimane, ahubwo simenye ko ari bwo bigiye kuzamba. Paul yaje guhinduka, mbona neza bayo undi muntu. Dutangira kujya dupfa utuntu tw'amafuti turi aho ngaho, nsanga ahubwo umwana wanjye natekerezaga ko ari we mpamvu y'intonganya za hato na hato mu rugo iwanjye, nsanga ararengana. Kugeza ubwo byaje kurenga igipimo, umugabo mbona afashe imyenda yaragiye, ngerageza kumutangira nti please baby tell me what is going on, reka tuganire turi bakuru tubikemure. Umugabo rwose aranyihorera, amera nk'utanyumvise, arinda arenga atanahindukiye. Ladies and gentlemen, narumiwe. Numvaga ibiri kumbaho ntari kubasha kubisobanukirwa. Umugabo si ukugenda gusa, ahubwo yanakuyeho telefone, maze arampangayikisha koko, numva ndi hafi kwiruka ku musozi. Ndibuka nari ku kazi. Nasohotse mu biro nkerewe, ntambutse mbona itara ryo mu biro bya bosi riri kwaka, ndebye mbona aracyarimo nawe yubitse umutwe mu biganza, bigaragara ko atameze neza. Numvise bimpungabanyije ukuntu, kuko nibwo bwa mbere nari mbonye bosi wanjye afite intege nke bigezaho. Bosi mubajije ati yeah, I'm not okay. Ntabwo meze neza. Rugo byadogereye, wanjye byanze umugore yantaye. Ya icyabaye mu minsi ishize nafashe akagendo nagiye ngenyine, kuko nari mfite utubazo muri company nshaka kujya gukemura hamwe n'abaterankunga bacu. Ubwo rero akazi karangiye, inama irangiye, nyura ahantu muri bare ngo mfate kamwe. Mu by'ukuri ikintu cya nyuma nibuka, n'umukobwa mwiza waje kunyicara impande. Naje kubyuka mu gitondo umutwe unjya cyane, numva umereye nabi, ndushye cyane, numva nta mbaraga, ndimo ndasinzira. Nibona ndi muri chambre, icyumba cya hoteli nari ndimo. Mu gihe ntarakurura neza uko byagenze, wa mukobwa mbona aragarutse arimo aseka cyane, ambwira ko yafashe amafoto meza umugore wanjye nayabona ari buze kwishima. Ku nshuro ya mbere yanyatse amafaranga ndayamuha, ariko ikindi gihe ayanyatse nanone ndabyanga neza, ngira ngo kuko wenda namwishyuye kandi nkamwishyura menshi ku nshuro ya mbere, kugira ngo ayo mafoto nanjye ubwanjye nari ntarasobanukirwa uburyo yafashwemo ntayohereze ayasibe. Nagize ngo wenda ntazayashyira hanze kuko icyo yashakaga ni amafaranga kandi nari nayamuhaye, ariko
Mukobwa yarantunguye cyane. Nageze mu rugo iwanjye, madamu yabaye nk'igisimba neza. Amafoto yamugezeho kare. Nasanze arimo azenguruka muri saro, afite telefone mu ntoki, asa nk'uwivugisha. Ngeze mu rugo turatongana cyane, bikomeye ariko induru ziravuga. Ngo kuko byarangiye agiye nyine. Bose ambwiye inkuru ye, narababaye cyane. Ariko nanone numva nongeye gukomezwa no kuba atari njye njyenyine ufite ibibazo. Nagerageje kumukomeza, dutangira no kuganira, nanjye mubwira iby'iwanjye uko mu rugo byifashe, ngira ngo wenda nawe yihangane. Mwereka ifoto y'umugabo wanjye n'umukobwa wanjye, bose ntarinze aho barako kanya. Bose abonye iyo foto, telefone yanjye yarayimennye habuze gato. Bose ati, what? Is this Joyce? Uyu ni umukobwa wawe? Uyu ni we Joyce? Jesus, can't believe it. My goodness. Karen, uyu mukobwa ni we wankiriye ikintu mu cyo kunywa agira ngo ankoreshe ibyo ashaka byose, amfata amafoto anyifotorezaho nambaye ubusa ndyamye, yanyambuye imyenda nanjye ubwanjye mu buryo ntasobanukiwe. Ayo mafoto kugira ngo atayasohora birampenda, mwishyura menshi. Actually, niwe mukobwa amaze kukubwira. Bose ambwiye gutyo, nabanje kugira ngo ndumviranye. Nasohotse mu biro niruka, numva nkozwe n'isoni n'ikimwaro. Natashye inzira yose ndira. Mpamagara Joyce kuri telefone y'inshuro ntabara, irananira neza. Hashize iminsi, mukobwa aranyandikira. Joyce anyandikira ambwira ko ameze neza, yagarutse, yavuye muri vakanse, ubu ari ku nshuti ye yarakumbuye mu gihe gito ndabonaje. Nagize isoni zo kongera gusubira ku kazi. Numvaga ndembye, mu by'ukuri numvaga naniwe mu mutima no mu mubiri hose. Nsaba bosi mubaza niba yanyemerera nkaba nkorera mu rugo gato. Nkabanza nkakira neza ibiri kumbaho. Nyuma y'akanya gato ndyamye mu ntebe, numva umuntu arakinguye ari kuza yihuta. It was her. Yari Joyce waruje gutwara imyenda yazi ko ndi ku kazi. Ku bw'amahirwe make nyina nsanga muri salon arikanga. Ndamubwira nti, Joyce, look at me. Ndeba neza. Ntuva hano utambwije ukuri uko byagenze. Umukobwa rwose ubona udafite isoni na nke ati, well, by coincidence, nisanze ndi muri hotel imwe nyine njye na bosi wawe. Nari naramubonye mu mafoto muri telefone yawe, namubonaga mu binyamakuru, so nari muzi rero naramubonye ndamumenya. Ibyo yakubwiye nyine niko byagenze, ahubwo araza kubona isomo ryatumye adafunga umunwa. By the way, mam, mfite ubukwe mu cyumweru kimwe kiri imbere, kandi I think you know my future husband well, maybe more than I do. Mugabo tugiye kubana nkeka kumuzi neza, maybe kundusha. So well, I'm going, ndagiye, uzabona nkoherereje invitation kuri telefone vuba aha. Narebye umukobwa wanjye, nibaza niba ari ka gahinja keza kansekeraga kakiri gato. Ndumirwa, numva simfite n'icyo mukorera, birandenga. Naramuretse aragenda, asohokana valize ye, murebera mu idirishya arimo arenga, mbona shoferi asohotse mu modoka arimo aseka cyane yishimye. Amufasha gushyira valize muri butu y'imodoka. Mbaza ngo shoferi yarinde. My man, my husband, Paul, umugabo wanjye. Of course, wendaga kuba umukwe wanjye mu cyumweru kimwe kiri imbere. Bamaze kwinjira mu modoka, Joyce anyoherereza mesaje ambwira ngo simpangayike, invitation izazana n'impapuro za divorce. Wow. Bukeye nagiye ku kazi gusaba bosi imbabazi ku bw'amahano y'umukobwa wanjye, ndamubwira nti, nukuri mbabarire. I don't know what I can do. Ikimbabaje kurushaho nuko aka kanya ntacyo nakora ngo ngarure umugore wawe. But boss only smiled sadly. Bosi amwenyura ababaye bigaragara ati, wikwigora. Humura rwose, n'ubundi urugo rwanjye rwari mu marembera. Byapfuye kera. It was just a matter of time. Igihe icyo ari cyo cyose umwe muri twe yari yiteguye gusinya gatanya. Ahubwo hari wenda umukobwa wawe ubanza yarandanze serivisi akabyihutisha.
Bose ambwiye gutyo numvise asa nk'untuye umutwaro warundemereye cyane ku bitugu kuko kumva ko umukobwa wanjye atari we nyirabayazana gusa n'ubundi ahiritse bitari bikomeye numvise bisa nkaho bitumye umutima wanjye utuzamo gake. If I tell you this you won't believe me. Ni nkubwira ibisinzi kurabyizera gusa nyuma y'umwaka naje gukundana na bosi wanjye turasezerana uyu munsi mfite urukundo rwarundi nahoraga nifuza mu buzima. This man showed me what it meant to be loved. Ndanezerewe ndishimye uretse ko gusana n'ubu numva ntazashobora kuzigera mbabarira umukobwa wanjye mu buzima. Inama y'umunsi. Never know where a blessing can come from. Iyaba gusa twamenyaga ko umugisha uruta iyindi yose twifuza uri mu bibazo dufite uyu munsi dutinya kunyuramo. Benshi muri mwe mwarahemukiwe ndabizi. Kandi rimwe na rimwe kubabarira biragoye. But the person who has the most power in your life is the person you have not forgiven. Umuntu ufite imbaraga zikomeye ku buzima bwawe n'umuntu mutima wawe wanze kubabarira. Inama y'umunsi. My people, nitwa Claudette Nsengimana. Uyu munsi rero mbafitiye inkuru nziza. Mwagiye munsaba kenshi kujya mbandikira amwe mu magambo mba nakoresheje mu nama y'umunsi cyane cyane ariya mvuga mu Cyongereza cyangwa se mu Kinyarwanda. Like, nk'akantu kagufi ushobora gusigarana mu nama y'umunsi y'iminota hafi icumi bumaze kumva. Ibyifuzo byanyu rero kuri njye ni nk'itegeko. Nabikoze. Ushobora kunkurikira kuri Instagram, ujye muri telefone yawe wandikemo Claudette akadomo Nsengimana ubundi umfollowinge kugira ngo n'igihe utabonye akanya ko kuza hano kuri YouTube ngo ukurikire inama y'umunsi ujye ubasha kumenya bimwe mu byavuzwe mu yatambutse bityo ntusigare inyuma cyane. Kandi ndabashimira by'umwihariko ku rukundo munyere ku munsi I will never ever take it for granted. Imana ibahe umugisha ndabakunda. Wabuza wagurira smartphones nziza zigezweho cyangwa computers, speakers zidunda, accessories za phones janye na stile zawe. Gana the new species. Wabasanga kwa makuza. Iruhande rwaho binjirira muri parking yaho cyangwa kuri www.thenewspaces.com. Bakaba bakora na delivery cyangwa ubahamagare kuri 0781 143. Ni the new species. Beyond expectations. Thank you.